yabonaga hari impfu z'abantu benshi yakira umunsi ku munsi, uko bwije n'uko bukeye bari kwicwa n'amakanseri n'amadiyabete n'imivuduko. Izo ni indwara z'inzaduka cyangwa se n'indwara ziri kuza ubu zigahitana ubuzima bw'abatuye isi benshi, kandi kera zitarabicaga nk'uko ubu ngubu ziri kubica. Nibwo yatekereje aravuga ati ese niki nakora cyava muri iki gihugu ndimo kigakwirakwira ku isi yose, kijya guhangana n'izi ndwara cyangwa se n'ibi bibazo biri guhitana ubuzima bw'abatuye isi. Yatekereje ku bantu ba kera batahuraga n'izi ndwara cyane, atekereza no ku bantu ubu babona mu mibereho yabo biratandukanye. Abona ko uno munsi turi mu byago byinshi byo kuba twahura n'amakanseri n'imivuduko n'amadiyabete, nyine n'izi ndwara z'inzaduka, cyane cyane nk'ibintu by'inganda dukoresha, ibyo turya byanyuze mu nganda nka kawunga n'imiceri n'amafu y'imyumbati, cyangwa se amasirwatomu na za sositomate dukoresha. Ibyo byose ni ibintu bigera mu mubiri bikatwangiza, kuko icya mbere haba hongereyemo amaporoduwi shimike muri bimwe na bimwe ashobora gutuma biramba igihe kirekire. Ikindi kuriya binyura no mu nganda, hari igihe biza n'ubundi birimo nk'amakemikozi cyangwa se nk'ibyuma biba byaturutse muri ziriya nganda, bishobora kugira ingaruka ku mubiri wacu. Uno munsi abantu bo mu cyaro twita ngo nibo bafite ubuzima bwiza, nabo usanga ibyo barya cyangwa se ibyo bahinga babifumbirishije amafumbire y'imvaruganda, kandi ifumbire y'imvaruganda bakubwiye yirye, urabizi ko nawe yakwangiza cyane. Mbese n'ibyo gusa, hari amafunguro dufata yiganjemo amavuta menshi, isukari cyangwa umunyu mwinshi. Ibyo nabyo byagera mu mubiri tukagira imibyibuho ikabije, cyangwa tukarwara umuvuduko w'amaraso cyangwa diyabete. Ngo nanone si n'ibyo gusa, uno munsi ujya mu bukwe bakakugaburira inkoko yakuriye ku byumweru 2 kuko bayiteye imiti igahita ikura vuba, nawe ya miti ukaba uyisize mu mubiri wawe. Ubwo rero si ibyo, uno munsi uhura n'abantu banywa amatabi kandi wowe utarinywa ariko uko rihumura nawe bikaguhumurira. Nabo ari abantu barimo ntabwo bakanja ngo bamire, ahubwo nabo ikintu bakora ni umwotsi bashyira mu bihaha, nk'uko nawe uwo mwotsi nawe ukugeraho. Rero uko ryakangiza uriya muntu unywa itabi, nawe niko ryakwangiza. Ibyo byose rero yabonye ko ari ibyonnyi by'umubiri, kandi abona ko nta n'ahantu twabihungira. Ashaka igisubizo, aravuga ati ese niki nakora kikava mu gihugu ndimo kigakwirakwira ku isi yose, kijya guhangana n'ibyo bibazo biri gutuma abantu benshi kuri iyi si bahura n'indwara. Yegereye OMS, ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima. OMS tugira inama yo gukoresha ubwoko 5 bw'imboga n'ubwoko 5 bw'imbuto ku buzima bwacu bwa buri munsi. Kubona za mboga na za mbuto rero biragoye. Impamvu bigoye rero nta yindi, ni uko kubibona bitunganyije kandi buri munsi bigoye. Rero kubera ko bigoye, yahise yegera ikigo cyitwa Nature's Way kiri muri Amerika, n'icyitwa DSM kiri ku mugabane w'Uburayi, n'ikindi cyitwa Weida nacyo kiri muri Amerika. Noneho azitegeka gukora inyunganiramire cyangwa se product ziganjemo za mboga ubwoko bwinshi na za mbuto ubwoko bwinshi, bigera mu mubiri bigafasha kurinda umubiri w'umuntu no kongerera ubudahangarwa no guhangana n'ikibazo icyo ari cyo cyose yaba afite mu mubiri. Rero ntabwo ngiye muri detayi ya product zose dufite, ariko impamvu nyamukuru kampani yaje ifasha abantu kugira ubuzima bwiza ni ukubera ko hari ibintu byinshi biri kutwangiza uno munsi kandi tudafite ahantu twabihungira, kandi biri guhitana ubuzima bw'abatuye isi bagapfa uko bwije n'uko bukeye. Rero kampani yaje izanye igisubizo cyo guhangana n'ibyo bibazo byose. Rero aho ni igice cy'ubuzima maze kukubwiraho.